nongeye kugusuhuza mukunzi wacu muri aka kanya tugiye kukwereka uko wa verifyinga YouTube channel yawe niba usanzwe ufite YouTube channel kugira ngo ibashe kwemerwa muri YouTube burya ntabwo iyo umaze kuyicreatinga ushiraho video biba bihagije kugira ngo ibe yemewe muri YouTube oya ahubwo usabwa gukora icyo bita verification verification accounts so ni gute rero ikorwa nibyo tugiye kukwereka uko bigenda kurikira rero maze asigaye niba usanzwe ufite YouTube channel nawe ubashe kuyiverifyinga hanyuma ugire nibindi izindi features burya utari wemerewe bitewe nuko utaverifyinze nazo ubashe kuba wagira ute wazikoresha nk'ukuru kubibona rero ubundi cyo bita YouTube channel verification niki nukuvuga ngo iyo ugiye iyo umaze gucreatinga YouTube channel ukwiye kugira ute kuyiverifyinga gukora icyo bita verification so gukora verification usabwa nimero ya telefone bakoherezaho code hanyuma cyangwa se ushobora no gusaba bakaguhamagara kuri iyo nimero ya telefone birumvikana nimero ya telefone ugomba kwinjizamo niyo ufite ikuri hafi ya indi yawe bwite hanyuma noneho ukagira ute ukayiverify ukabona kuverifyinga channel yawe ubundi iyo umaze kuverifyinga channel dore ibyo uba ugize uti ibyo uba wemerewe once you have verified your account you can iyo umaze kuverifyinga account yawe channel yawe dore ibyo uhita wemererwa burya utari wemerewe niba utari wagakora verification so hari uko uploadinga video zirengeje iminota 15 nukuvuga ngo utari wa verifyinga channel yawe ntabwo uba wemerewe kugira ute kwa wakwa uploadingaho washiraho video irengeze iminota 15 ikindi ariko iyo umaze kwa iyo umaze kuverifyinga uhita byemererwa ikindi iyo utari wa verifyinga channel yawe ntabwo ubugize ute ba wemerewe gukoresha icyo bita thumbnails nukuvuga ngo ni ya foto ushira hehe imbere ya video umaze kwa uploading kugira ngo wenda ikurure abantu bayikunde bagire impression yo kuba bakirika kuri video yawe so ikindi nanone iyo utari wa verifyinga burya ntabwo wa wemerewe gukora icyo bita live stream YouTube live stream nukuvuga ngo kuba wakora video uri online ntabwo ubu byemerewe ikindi nanone nukuvuga ngo iyo umaze kuverifyinga ubu ufite uburenganzira bwo kugira ute bwo kuba wagira ute warekarama kuri video yawe kuri content yawe yagize ute iri gukoreshwa n'abandi niba hari umuntu washize video kuri channel yawe hanyuma noneho ugasanga hari umuntu yidownloadinze yarangiza akayishira kuri channel ye icyo gihe iyo kuba YouTube ihita iguha notification hanyuma ukabasha kugira ute kwa wa reklama niba koko igihe umaze kuverifyinga ko ari yawe iyo video ugahita usaba ko nyine bagira ute babwira uwo muntu kuyikuraho cyangwa se bakamuha n'ibihano so urumva rero ko kuverifyinga burya ni byiza cyane so ntatinze rero rekanze nkwereke ukuntu wa verifyinga channel yawe ni gute so ntakundi rero ntakundi jya muri fungura Google Chrome yawe nukuba internet yawe bari Chrome cyangwa se ni bari Opera cyangwa se indi internet browser ukoresha ifungure turefugwe Chrome hanyuma noneho nurangiza uze wandikemo iyi link ngiye kuguhaye ubona rayisanga munsi y'iyi video rayisangamo urabona ni cyangwa se https utudomo tubiri turongo tuberamye tubiri akadomo youtube akadomo com akarongo kaberamye verify yes iyi link urayisanga muri description y'iyi video wahita uyikirikaho okay hanyuma noneho nurangiza uhite ujya kuri iyi link kirike aha
tayari. Hanyuma murebe neza ko ahangaha hano ndi gushira kriseri kuko ko iryo zina ari chano yawe irimo chano ushaka ku verifying. Okay, hanyuma noneho hano urabona phone verification step 1 of 2 nukuvuga ngo ni step ya mbere murebyiri. Hanyuma ugomba anariyo yingenzi cyane. Hanyuma noneho hano barakohereza iki? Ushobora guhitamo uburyo bubishye. Ryo bubiri bwo kuba wagira ute bakoherezamo wa verifying channel yawe. Hari kukohereza message code, hari no kukohereza no kukuvugisha kuguhamagara. Bakaguhamagara hanyuma ukabona voice message. So nukuva rero uhitamo. Nukuva ngo ni guhisemo hano text me, ubwo ni code barahita bakohereza kuri ya nimero ugiye gushiramo. Hano urahitamo igihugu. Yes, birumvikana. Ibihugu byose biba birimo, icyo usabwa ni kugira ute nugu ni ukureba igihugu herereyemo niba ari Rwanda. Yes, ukagira ute ukemeza Rwanda. Yes, gutyo. Bo hanyuma Rwanda. Yes, hanyuma noneho ugahituza hano ukagira ute ugashiramo nimero ya telefone ukayishiramo nimero ya telefone yawe. Okay, urayuzuzamo. Hanyuma noneho iyo umaze kugira uti kuyuzuzamo nta kindi ukora uhita ukirika hano kuri get code. Urahakirika hanyuma wamara kwakirika bahita bakohereza iki code. Rekanze makiri iki. Okay, kuko nimero nemejemo. Yes, urebe. Okay, urabona ko bahise banyoreza iki message. Dore code ndayikopiye hanyuma ngiye guhita nyishiramo ahangaha. Nyishizemo hanyuma kore submit tayari. Urabona hano ko bahise bambwira ngo iki phone number verify, congratulations, your phone number is now verified. Nukuvuga ngo icano yanjye bya bintu naberetse ntari nemerewe kuba nagira ute nakora video irengeje iminota 15 gushiraho thumbnails, kugenda nzindura uko nshaka thumbnails, nukuvuga ngo ya mafoto tushira inyuma ya YouTube iyo tumaze tushira inyuma ya video iyo tumaze kuyaploading. Ikindi guclaiminga ku muntu uri gukoresha wafashe content yanjye akayitirira, ndetse okay nibindi bitandukanye. Ubu ngubu byose mbisengira ute mbyemererwa tayari. Ubu ibaye verified nukuvuga ngo channel yanjye iremewe hehe muri YouTube. So nawe rero niba utari wakabikora bikore vuba maze asigaye channel yawe yemerwe muri YouTube hanyuma bira byose ubashe kubyemererwa harimo niki na YouTube live stream. So ndagushimiye rero kuba warufasha kanya uri kureba iyi video. Please niba hari ikibazo ufite ushaka kutubaza kubyerekeranye na YouTube nta kibazo watubaza byandike muri comment kabisa tuzagira ute tuzagusubiza twakora video tugusobanurira n'ibindi bitandukanye. Okay, ibuka gukanda like rero kuri iyi video. Urakoze, turagushimiye cyane.